Yes, reka tukwifurize umugoroba mwiza rero kuriho twumva muri amasaha y'umugoroba igitondo cyiza kuriho twumva amasaha mu gitondo biraza guterwa naho utwumva uherereye nuko ingengabihe yaho ihagaze. Turi ku mugoroba rero turi ku wa mbere turi tariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2024 n'ubundi rero nk'ibisanzwe tuguha ikaze muri amakuru tugiye kugenda rwose tubagezaho ibikomeje kubera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni mu ntambara ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya leta Kongo FARDC. Turaza kubinjizaho muri Kanyabayonga mu by'ukuri harimo haravugwamo umwuka mubi hagati y'izi ngabo zirimo guhangana na M23 ndetse bikaba biri kuva ku rwose zamaze no kuva kuri ligne de front cyangwa se rwose ku mirongo y'urugamba zisubira inyuma. Ese byatewe n'iki bihagaze bite? Amakuru arimo kutugera rwose nuko ngo aba bagabo bashobora kwa ngo bavananwemo basubiranwemo byagenze bite turaje tubikuvire imuzi ni muzingo. Turaza guca muri axe cyangwa se muri territoire ya Masisi naho turi kozo turebe ngo ibintu bihagaze bite. Tuzero hano muri Nyiragongo tuze kwibanda muri umujyi wa Goma. Urugomo rukomeje kuba rwinshano muri umujyi wa Goma. Ariko kandi rwose ibikorwa by'ubugirizi bwa nabi nabyo biri kugenda abiba muri rusange. Wazarendo muri Masisi bagize gutya rwose bafata umudamu ku ngufu byabereye bimeze bite. Ni byinshi turi buze kubagezaho icyo musabwa gusa ni ukubana natwe hano kuri Gen Official. Ukamekinga shwa rwose kwa kanze kuri subscribe wasanga warakanze kuri subscribe ndetse warakanze no kunzogera hanyuma ukarayikinga kuri iki kiganiro cyacu ikindi ugakora share ibindi byose ukabiturekera muri rusange ngo hayi kaze rero wowe rwose utwumva uri ku mugabane wa Afrika waba utwumva uri ku mugabane wa Burayi abatwumva muri ku mugabane wa Amerika ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye mwese reka tubabwire tuti ikaze muri amakuru sina makosa wiriwe neza amakuru yawe. Amakuru ni meza fighter. Reka nongere ngo ikaze nubwo nubundi twagiye tukubitana kenshi cyangwa se tugonganira kenshi muri studio kuva mu gitondo. Iki ni ikiganiro cya gatatu tuba tugidukoze. Urumva ko twahuye kenshi gashoboka ariko ntibikuraho rwose kugusuhuza ndetse rwose nanakwifuriza umugoroba mwiza. Yego nawe rwose nkwifurije umugoroba mwiza kandi ube umugoroba w'amahoro. Ya mwese rero mwumve ko muhawe ikaze hano kuri Gen Official umuyoboro wanyu ubagezo amakuru ndetse yizewe. Turabakunda cyane kuko namwe rwose mwahisemo kudukunda bityo rero mukaba mwarahisemo gukurikirana amakuru ndetse mukanaba mutugirira icyizere kuba tubagezaho amakuru yizewe cyane. Natwe rero muri gahunda twiyemeje ntabwo tuzigera tubatenguha tugomba kubagezaho amakuru rwose uko bihagaze. Sina makosa ngira ngo twahera hano muri Kanyabayonga. Iyi Kanyabayonga ngaba FARDC ndetse n'abambari bayo ngo batangiye kwikura muri Kanyabayonga. Ya rero ukuntu tujya kwinjira muri amakuru bakunze Gen Official ndagira ngo niba ndi bubyite ngo ni operation na amakuru angezo mu kanya gatagana ku isaha saa 10 ziri gushyira saa 11 nibwo amakuru angezeho avuga rwose ko ngo hano muri Kanyabayonga ngo abasirikare ba FARDC ndetse na FDL n'abazarendo ngo bavuye ku murongo w'urugamba basubira inyuma bava mu mujyi barimo bara ntago umpaye ya makuru ntabwo ambwiye ngo bavuye mu mujyi ariko ngo ku mirongo y'urugamba ngo bamaze kuva kuri ligne de front. Hanyuma rero mu by'ukuri nagerageje gukurikirana ngo mbaze ndabaza cyane ndakurikirana ese byaba byatewe n'iki kugira ngo babe bavuye kuri ligne de front cyangwa se kuri uwo murongo w'urugamba. Hanyuma rero ngo amakuru rwose cyangwa se uko amakuru nyahawe nuko aba bagabo ngo hari abakomandazi b'urugamba batari kugira ibyo bumvikanaho. Nuse hayoboye bangahe bose? Hari komanda w'urugamba ku ruhande rwa FDL, hakaba komanda w'urugamba wa FARDC ku ruhande rwa FARDC, hakaba n'abazare, hakaba na komanda w'urugamba ku ruhande rwa FARDC, hakaba no ku ruhande rwa Mayimayi. Oya Mayimayi iri ku ruhande rw'abazarendo. Arabazarendo babanyatura. Rero reka tuboneraho no gukosora ka kantu twibeshya ariko ngira ngo abakurikiye ikiganiro kikarangira ntago mwaje kubyumva ko hari harimo kwibeshya. Handi twavuze ngo wasimbuye Jean Pierre Bemba tukamwitiranya tukamugira umugaba mukuru w'ingabo kandi umugaba mukuru w'ingabo ni Kiwewe. Christian Kiwewe Shongesha. So twabyitiranije rero bitewe n'umuvuduko tuba turiho
bituma uyu ni ministre w'ingabo ariko abakurikije ikiganiro mwabyumvise ko twagezemo hagati tuvuga turabikosora. So rero amakuru arimo aratugera haba bagabo, reka twigarukire mu makuru agezwe muri amasaha. Nuko ngo aba bagabo ntago bari guhuza naka na gato. Umwe aravuga iringaro ndakavuga igiswahili. Agari aho gusa ntabwo ari biri guhurira. Hagari ikibazo kindi. Wa nyine ntabwo ari ikibazo kindi, mabwo ikibazo nuko batari guhuza. Ibyo cyatse kuvuga. Nukuva ngo FARDC iyo ngo urugamba batsinzwe urugamba muri ibi bihe nk'ibi ngibi bagatwarwa imbunda. Urabizi ko imbunda n'ubundi nk'izi imbunda nini za muzinga cyangwa se izi modo izi za Charles de Comba. Za BM21. Nibi bimodoka by'intambara n'ibiki byose. Ibi top brand. Ntabwo babitanga muri guverinoma donc muri leta. Cyangwa se mu gisirikare. Ntabwo babisohora ngo bavuge ngo babisohoreye FDR. Cyangwa bazarendo. Nta nubwo babisohora ngo bavuge ngo babisohoreye abazarendo. Ni FARDC. Ahubwo babisohora bavuga ko babisohoreye FARDC. Igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC. Abazarendo rero nabo ibyabyo bisohotse n'imbunda barabibaha, ariko bikanyura kuri FARDC. No FARDC akaba ariyo izagigena uko iri bubaheho. Mbese mu buryo mu mvugo nziza iyo biramutse bifashwe ntago bibazwa abazarendo cyangwa FDRR, bibazwa FARDC. Ariyo mpamvu wibuka hari igihe twigeze kwabwira n'inkuru ivuga ngo FARDC yaririme haramo mu mujyi wa Goma mu bambiro, haramo muri iriya kanse, haramo mu bambiro mu Sake. Ngo barabazaga bazarendo ngo mbese imbunda twabaye mwazishyizeho. Ehe, ari FARDC iri kube babaza, ariko nyine ugasanga abazarendo ntazo barazitaye izindi barazigurishije. Kuko bo ntabyo wababaza ubabwira ubusa. Afite n'uburenganzira bwo kukijugunya kigira kwibera umuturage. Ibyo biramureba ntakibyo ngibyo ntangare wakubwiye ngo ubimwe. Ngo bamukurikirana itaye. Bamukurikirana ibiki? Ayitaye ayitaye banza wumve urugamba wenda duyaye umwatsi ntabwo yabura ubwisobanuro kugira ngo twinjire amakuru tubasobanure neza mu byumve ngo ku munsi wo kwa kane muzi uko ari cyo giye twabwiye ngo mujyi wa hano wa Kanyabayonga irimo amasasu ngo bararwanye cyane. Muribuka ko M23 yasenye urukuta rwari rwashyizwe mu marembo ya Kanyabayonga. Mu byukuri bariruka nk'abahita birukankira mujyi wa Kanyabayonga. M23 ibiruka ariko ntiyageramo ndande mu mugi. FARDC rero ngo babyutse uwo munsi ngo ubwo iyo ntambara ariko akuri urwo rukuta bo ngo bari barimo barahungisha bya bibunda byabo bya Charles de Comba. Bari barimo barabihungisha ngira ngo mwagiye mbona n'utuvideo ducicikana kuri za rezo sosiyo ibifaru barimo kubihungisha babyirukanza. FDR rero n'abazarendo bati ntago mwemere guhunga, mu byukuri mureke guhunga urugamba. Donc ubwo FARDC yari imeze nk'ayirahunga, ariko igacikisha ibyo bimodoka n'ibyo bitwaro nk'ibyo byose biremereye kugira ngo bataza kubifata bakabibaza. Iyo bifashwe nibo babaza tisha babijyanye muri hehe. Abazarendo babigaramiye abandi bakabahata ibibazo. Hanyuma noneho hasigaye abazarendo baravuga bati ntabwo mugomba guhunga urugamba. Mu kuvuga ngo ntabwo ngo bagomba guhunga urugamba FARDC, icyaje kubaho ni iki? FDR ndetse n'abazarendo batangiye kurasa FARDC. Amasasu niyo masasu yaravuze. Abazarendo na FDR barifatanya. Bahara bari aho Zakaronge bari kwica bari barashe FARDC. Ajajajaja. Barayirasa ngo ite guhungisha ibyo bitwara. Kuko ngo iyo baraho ngaho. Bazi yuko ngo hari ibyo bibunda bya muzinga. Ariko nge FARDC bari kuvuga bati uko byaba kose rwose nge FARDC nayihukuri. Rezo ntago ayihukuri. Gira ayihukuri. Ibaze nimba bino bifaru nizi Charles de Comba. Iyo babifashe arimo babibazwa. Bakaba bati yaya ko yabifatwe reka tubicikisha akirika. Uyu muntu nge namwumva. Ahubwo FARDC ni abanyabwenge. Hanyuma rero mu byukuri FDR ngo yongo nbundi ngo muri rwa rugamba ngo niyo iri kujya rinye def ni iri kujya imbere cyane bese ni iri kwa ishaka kurwana. FARDC byo kurwana ntimubiyikoze iri kurwana siri guharanira iki noneho ari naho ahantu ujya wumva bakavuga burya burya abantu mukurikirana iby'intambara bajya banabivuga kenshi cyane. Uzumva ahantu hose mu rugamba bashima ikintu cyitwa wazarendo kubashima bakoze iki se haba ahantu hafashwe. Uzumva bavuze ngo bravo wazarendo Regene d'autodefense. Nyine ndabaza. Ngo ni regene resista. N'autodefense. Numva ngo FARDC. Ndakurahiye iyi ntambara ntari. Ahubwo nge n'umuntu washimira njye mbona afite ikibazo.
urushimira abazaredo yabara rwose afite icyose ese urabashimira bakoze iki nuba ngo bo yiramu byarura ibintu bari gukora ubone kubashimira Far the Sebo ntabwo bajya barwana nubwo ngo ngo bari kwigengurira izo mbuda zo bazikuramo FDL na Far the Sebo na abazaredo harango kuko ngo bashaka kurwana ngo baravuga bati ntabwo mwemere gutwara ibi bibunda ntabwo mwemere kubikura hariya aho rero kuva icyo gihe bahise barwana bararwanye ariko none amakore mara tugeraho nuko ngo umwuka mubi w'intambara ahantu urahari umeze nabi umwuka mubi uracyahari donc basubiranyemo basubiranyemo kuko buri wese ngarashaka kuri gukomandinga urugamba komanda wa FDL arashaka kuba ari kuba komanda w'urugamba abazareno nabo bati natwe turarukomanda natwe turabishoboye Far the Sebo bati natwe turarushoboye kuko murabizi ko bajya bafata n'abasirikare bakuru bakabohereza hano muri Kanyabayonga ngari bajya kuyobora urugamba bagera none bagasanga na ba FDL n'abakamejeje nabo bashaka kuyobora urugamba urumva ko ibintu birabyabaye ubwo niko na Domi yateye ati nange ndi general nange ngomba kuruyobora ubwo ni APS hari ni APS RS ni Semus hanyuma akavuga ati uko byabakose aho kugira ngo tube dushwane hano ku mirongo y'imbere batahubwo reka tugere gutya dusubire inyuma tujye kugira gutya tujye kubicoce amakuru akava ko ngo bamaze kuva ku murongo w'urugamba barahava ariko kuri none navuga nse amakuru niba ari gucaracara hano ku kibuga cy'imirwano batasubira inyuma ahubwo ari nk'umutego bateze M23 kugira ngo bagaragaze ko bavuye ku rugamba niba mara gusubira ubwo bajya muri ambush M23 ni yinjiramo bayirase kavuga nti iki kintu nicyo kwitondera ku ruhande rwa M23 bakaza gukora research neza bakamekinga shuwa koko niba mu byukuri Far the Sebo bakoze reprise strategique cyangwa se bavuze bati reka tubanze tujye kubicayurira iyo ngiyo ubundi M23 bo basubiranamo batasubiranamo ntago iteze kwinjira muri centre Kanyabayonga idafite objective cyangwa se idafite impamvu ntabwo yajyamo igendeye kuri ibingi bari gutangaza yizajyamo ifite impamvu ijyanyemo izajyamo yabiteguye ntabwo ari nk'aba ngaba babazarindo bajya bumva ngo emuve turavuye za kaniro ngo ntuza abazarindo bahita bayikubitamo oya bo ntabwo ari gutyo ya ubwo rero mu byukuri nuko ibi bya hano za Kanyabayonga bihagaze ubwo gusa icyo mugomba kumenya nuko hano muri Kanyabayonga situation yo hamakuru yaho yose rwose tutatu yafite gatanu kuri kagenzi kako andi makuru sina makosa wenda mbere yuko nawe winjira rwose nkaguha umwanya ukabanza ukagira cyangwa nguha umwanya ubanza ugira ibyo witangariza namanza nasimbukira imasisi ngaho cyambura rwose imasisi abazarenda rwose ngo bagize gutya binaga mu mirima y'abaturage nimba basoromaga isombe nimba bakuraga imyumbati nge simbizi babasanze mw'umumama uyu mumama bamukore ibyamfura mbi kuko bamufashe ku ngufu aha nihe ni impanamo impanamo ibyabereye impanamo bya mbere ntibabizi si bafunze abaturage ngo baroze abasirikare ngo bagiye kurya ngo barabaruga none ubu ngo bari kubafata ku ngufu ibyo ni biri kubera za mpanamo wowe urwa ngo bajya bashima abazarendo niba manuke muri Masisi bareba ibintu abazarendo bari gukora niba barangiza babone kubashima ubwo rero aha ngaha abaturage nabari kurira ngo ese M23 izambuka ryari rushoga ngo ize igere muri ibi bice bari kurira M23 harango barayishonje bari kwati ni mwebwe mwakagombye kutuyamba kukabaza rendo fight ibaze umuntu sibyo umugaburire n'urugero aziwa umugaburire urumva umuhereze buri kimwe cyose hanyuma nasanga umudamu mu murima amukorera ibyo bintu uwo muntu wamwishimira oya niyo mpamvu ngo n'abaturage bavuze ngo barajya bahura n'umuzarenda adafite imbunda ibintu barajya bamukorera ni ukumutemagura ni ukumucoca kuko ngo bareye karungu nyuma y'uko umugore ngo yajyanywe ku bitaro imuheto yamanuye imuheto ku bitaro kugira ngo agende akurikiranwe n'abaganga ariko abaturage bavuze ngo ntago turatinya noneho gupfa ati ibintu tugiye gukora umuzarendo wese turajya duhura nawe adafite imbunda barajya basanga nari umurambo bazajya basanga yavuye abaturage bariya byarangiye iyo bariye karungu babayiriye ngo bagiye kubagenza nawe ku rundi rwego uhura nabo bagukubita umuhini
uhura nabo bagutera kantu kugeza igenga bazarendo bazavira ahangaha ema 23 kazahagira nta musirikare w'umuzarendo ugihari ubwo bitewe n'iki no kugenda guhunahuna mu mama babandi urumva urugamba rurabananiye buri kimwe cyose kirabananiye icyabasigajeho nukwiba no gufata abagore ku ngufu urumva kwa no muri masise rwose ntago bimeze neza twikomereze ubukubita indi nkuru ndabona hari update ngezo hano manze nyishishema amaso nyibagezo ni nkuru iri update kandi mbona yihutirwa kuko ndabona muri Kongo ngo habashobore kuba hari impinduka zibaye hari ibintu bidasanzwe baye bitanga indi nkuru manza nyinyuze mamaso ndasibukira ko iyo turi hano twe tuba turi na update y'amakuru mashya tugezeho na tuyabagezaho ndasimbukira bita muri burengo burengo mpunzi ngo zare karungu mpunzi aba de plaza ko bariye karungura ngamu mwumve sio tuko nasema hivi tunaweza penda shuku sema tuishie mungambi tunaweza penda baturudishe kwetu kwetu litokeako shu hapa mungambi tuko tunaishia bure na tunateseka hatuangaikia misaada tunahangaikia tusema turudishe kwetu njo suzi yetu tuko nayo amani tu njo tunapenda baturudishe kwetu sake na tusipotere mwingabi na bako na kia tuuya mungambi na tupendi mpokero wa bwelewele na tupendi mpokero wa bwelewele baturudishe tu kwetu basi gimfashanye y'ubuwerewere cyangwa se y'ubugorji cyangwa ntakigenda abaturage ntago bayikeneye abaturage bariye karungu muri burengo bari kuvuga ngo ibijyanye n'izo mfashanyo zanyu noneho bigereye ntazo dukeneye icyo dukeneye mwicare muganire naye mu 23 tubone umutekano naye ibintu byo gutuzanira ubufaranga bwa ntakigenda mukatuzanira ibintu butatwica butanadukiza ibyo ntago tubishaka abamama bariye karungu abamama bariye karungu bariye amavubi ariko atari yayandiye mu Rwanda no muri Kongo bariye amavubi bari kwati noneho mugiye kutubona abamama ngo bagiye kwigaragambya abamama hano muri burengo ngo bagiye kwigaragambya ngo nibana ngombwa barakuramo n'imyenda niko iyo nkuru turetse kutwenda turaza kuyigarukaho ariko ndabona intambara ya hano muri Kongo igiye kuzukomeza kuzaba intambara igende ikururuka kuburyo ndasaruze ngiye gushira kuburyo mbese iyi intambara izagwamo abantu benshi cyane nyine ndi gukubaza waruzi kijye gushira ubu tuvugana update ingezeho nonaha uriya hari aramakuru mbona nariba naho aturutse na suruse ngahita mvuga nti rwose iyi nkuru ifite ishikizo ifite ishingiro ifite umutwe n'ikibuno rwose amakuru aravuga ko inyeshamba zo muri Centrafrique ngo zamaze kwiroha hano muri Republika Demokarasi ya Kongo nazo ngo zikaba zije ariko hepfo ndamanutse kuko yose ngiye kwibagezaho ngo nazo ngo nyine ngo zirahunze ariko amaherezo ngo zishobora kuza kwisanga zageze muri iyi ntambara inyeshyamba zo muri Centrafrique nazo zirisanga muri ntambara zije gufasha gisegeti umva ukuntu ibimeze zije gufasha M23 ibi uru rugamba nitarukura mu nzira vuba ruzakweduka rukweduke rukururuke mpaka ubu ngubu barakubwira ngo abarwanyi b'imitwe yitwaje intwaro irwanya ubutegetsi bwa Republika ya Centrafrique rumva bahungiye ku bwinshi muri teritwari ya Ango na Bondo Ango ngo na Bondo intara utuntu duce natwo tubarizwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izi ni teritwari zibarizwa muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo rumva ngo umuyobozi wa teritwari ya Ango yitwa Marceline ubwo ni umugore Mazare yatangaje ko izi nyeshamba zimaze hafi ibyumweru bibiri ziva mu turere twa Zemio na Mboki ni Zemio na Mboki ni utwo turere zivamo urumva aho ziri guhigwa n'ingabo za Centrafrique ndetse n'ingabo z'Uburusiya ubwo ntwango tuno turere utu turere tubiri cyangwa se aha hatu zituruka habiri harimo ngo ni Zemio ndetse na Mboki
Mboki na Zomiyu ubwo ni uturere twa hano muri Centrafrica ngo bamaze iminsi ro bari guhigwa muri uku guhigo kwabo bakabirukangiye muri Republika ya Demokarasi ya Kongo muri teritwari ya Ango ndetse niyo bitango ni Bondo noneho ntago baje kurwana baje bahunze kata siko ntubyumva kandi bahizwe muri Centrafrica nyine ngo aho ziri guhigwa ubukware urumva ningabo ya Centrafrica ndetse na Barusiya donc ngo bari kubahiga hano muri Centrafrica none baje muri Congo none bahungiye muri Congo wagorwa ariko Congo na Centrafrica biregeranyera zihana umupaka urumva ntara hejuru mu majyaruguru ya Congo yagize ati inyeshamba zo muri Centrafrica zinjiye ku butaka bwacu zivuye muri Zemio zimwe zinjiye ku mupaka wa Congo ndetse na Centrafrica muri teritwari ya Ango izindi zinjirira muri teritwari ya Bondo mu minsi mike ishize abarusiya n'ingabo zirwanaho ubwo zirwano ni za leta bemeranyije kurwanya izi nyeshamba zikorera muri Zemio ndetse na Bonkia ni Bonkia ngo biyemeje kurwanya izi nyeshamba bururumva n'ingabo z'Abarusiya bagiranye amasezerano na Centrafrica cyangwa se n'igisirikare cya Centrafrica ko bagiye kurwanya izi nyeshamba sinazo ziraje zibabere nk'uko FDR byagenze kandi kabaye amasezerano ngo barayagiranye urumva ko ni ibintu byinshi cyane ngo Mazare yatangaje ko izi nyeshamba zahungabanyije bikomeye umutekano wo muri izi teritwari kuko ngo abazituyemo batewe ubwoba n'imbunda ziri kwinjirana ngo abaturage batuye muri izi teritwari zo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zahungiyemo izi nyeshamba ngo barahungabanye cyane ngo batewe ubwoba n'intwaro aba bagabo bari kwinjirana kigaragara cyo bashobore kuba bari kwinjirana imbunda za muzinga n'imbunda ziremere cyane urumva yagize ati umutekano wahungabanye cyane muri Ango ndetse na Bondo abaturage bafite ubwoba kuko izi nyeshamba zambuka ziba zifite amasasu n'imbunda mu ntoki ntago binjira nk'impunzi urumva ko ubwo binjira nk'abasirikare koko kuko ntabwo nyine ntaba badezaruma rero nabyo reka mbabwize ukuri ibi turaza kubisesengura nk'abasesenguzi muraza kumva ubusesenguzi butandukanye kuko hari n'igihe muzajya munasanga hari igihe abangaba bagera yuko asanga izo ntara ziyo naho habayemo intambara nk'iyo turi kubona muri uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rwose birashoboka kuko nimba baje bazanye n'intwaro ngo ikinyamakuru Actualite cyatangaje ko muri Werurwe 2024 inyeshamba zaturutse muri Centrafrica zinjiye muri izi teritwari zishimuta abaturage zisahura imiti mu mavuriro zangiza n'ibindi bikorwa by'abaturage izi nyeshamba muri icyo gihe zarambutse ngo zangiriza ibikorwa byabanza gusahura imiti amavuriro zirasahura buriya ibintu byo kuba hano rero Congo ni ya nsina ngufi izagicirwaho urukoma na buri wese ikuru ni kirekire inyeshamba za ni byinshi cyane ibirebire ntago wabisoza ariko iby'ingenzi babyumvishe nuko inyeshamba zo muri Centrafrica harya mu president muri Centrafrica ni Faustin Touadera ni Faustin Touadera ni ukuvuga ngo rero niba bibaye gutya ibihugu byose uzi ko Congo izi nyeshamba zije aha hantu mwokabyara kugira ngo dufate icyegeranyo kugira ngo ubyumve neza iyi Congo ihanye imbibi n'ibihugu 9 iki gihugu ni kinini mu gihe twebwe ibihugu duhanye nabyo imbibi banza tujya tubara ngo urumva Uganda Congo Burundi Tanzania si byose hari nibyo gusa nibyo hari niba ntibeshe
nibyo gusa kirekene ni bahari ya Sudani Sudani se burantaka ntabwo nzi nimbikoze ku Rwanda nibihugu bine na cameraman urumva ko ari mareza akari ariko urumva iyi Kongo ihanye umupaka nibihugu 9 sibyo fata ibihugu 9 hamaze kugaragaramo ibihugu bine bifite inyashyamba muri iki gihugu ngaho fata Rwanda fata Burundi fata Uganda fata na Central Africa can you imagine ibyo bihugu byose bigiye bikikiraye bikikije Kongo ibi inyeshyamba cyangwa se ibirara byose byagiye byigomeka ku butegetsi cyangwa se ku buyobozi byagiye byirungika hehe muri Kongo umugani w'abarundi mbyira igihe aba ngaho mbwire izi operation niba Kongo igiye kurwana nuko hano mbona umuvandimwe umpa makuru ambwira atari kuko bitere kose kuko ndabona na cyakinyamakuru nahoze nkubwira cyaminiya urabona nacyo cyanditse ngo M23 nibe tayari abandi bazarendo baraje ufasha gisekedi nge ntabwo navuga ko baje gufasha gisekedi kireka nibagera muno nabo gisekedi akamena banki nta kintu nabihakanaho rwose birashoboka yewe nta impamvu ntabishingiraho ntagari byo bibazanye wende bambye ngo n'ibyo bibazanye ariko bavuyeyo ariko bameneshejwe mu gihugu urumva bakaba bagiye nkuko FDL zavuye muri iki gihugu zigiye Kongo nkuko ADF naru zavuye Uganda zigiye Kongo nabo niko bavuye ahubwo kireka nibagerayo Leta cyinshi sikagirute ikabaro kritika bahamafaranga kugira ngo ibafashe kurwana na 23 rwose bari kunkubita ari kugenda ndondosha makuru urumva naho rero nimba ari kubimeze urabona ko Kongo nico gihugu gifite intege nkeya mu miyoborere ANC iyoboye Afrika yepfo yeruye ko idateze kumva abayisaba kweguza Perezida Cyril Ramaphosa nkatatu makuru ndabona arimo araza menshi cyane nawe ukumva kaze bashaka kumweguza bitewe n'abari abasirikare bari muri Central Africa ba Afrika yepfo bakomeje kugenda ari gupfira ku rugamba iyi drone iri imbere cyane bimeze bite n'ukuba ngo nabo bari batese ko hereje bari abasirikare bakaba bari gupfira muri Kongo nabo bara navuga ko bari abategetse muri Afrika yepfo nabo batangiye gushyira igitutu kuri Ramaphosa kubera iki ni bano basirikare yohereje muri Kongo nyamara muri mission idafatika ibaze niba bavuze ngo Sadeke mwohereze abasirikare banyu muri Kongo bavuga ngo byati nta basirikare tuzoherezayo tuzohereza bundi bufasha urumva ariko ibyo basirikare byo ntabwo tuzohereza igihe gato cyane kugira ngo tukomereze no twe tugeze abadeplasa hariya mu by'ukuri muri ziriya nkambi ngo bavuze ngo izi mfashanyo ntacyo ziri kubafasha bakene kwisubirira mu byabo ngo nta nizo bagikeneye kandi koko bafite ishingiro ngo nibanazigarura bazabona ibibazo nimujye ibintu bijyanye n'urugomo byo bikomeje guca ibintu hano mu by'ukuri hano mu mugi wa Goma kuko amakuru arimo arangeraho aremeza ko mu by'ukuri uyu munsi turi tariki 6 ni rendi tariki 6 ku isaha y'isasaba n'izuzuye ngo ahantu bita kuri Trameko ahanga ngo hiciwe umusore Trameko witwa Rashid uyu musore rero ngo yishwe n'uwundi na bya bindi bya FARDC cyangwa se niba turi buhite ngo nabazarendo bagize gutya rwose baramwivugana iyi niyo nkuru irimo iragenda icyaracyara ku marezo sosiyo igaragaza ubugizi bwa nabi bwabereye aha hantu muri rusange oya ngi kibazo njya mbigira hano muri Goma nuko na marezo sosiyo muri Goma yirirwa bishyira ku mbuga nkoranyambaga ariko ukajya wajya gura ugasanga nta aba leta ubutegetsi bwara muri go mugabo bari kubifata nkaho nta cyabaye bafite umuco wo kudahana uyu muco ni nawo watumye n'iki gihugu kiba nabi cyane vuga ngo kigira ibirara byinshi kiba nabi cyane n'uwa ngo turumva ngo abazarendo cyangwa se FARDC bambuye abantu bisha abantu bagize kuko sindumva bavuze ngo twakatiye imyaka 20 cyangwa se imyaka 10 umuzarendo bita wenda furani sinshatse kuvuga izina kubera ibikorwa by'ubugizi bwa nabi yakoze tariki iyi n'iyi twebwe nka justice ya Kongo uyu muntu tumukatiye igifungo cy'igihe runaka wari wabyumva reka n'uwese bakaba bari kwerekeraye ikibazo uziko igihugu kidahana cyorora amabandi igihugu kidahana ntabwo baca umuco wo kudahana umuco wo kudahana rwose barawukomezanya ubwo rero niyo mpamvu nimba iki kintu gikomeje Mm. Azarendo azajya abona kwica umuntu ariko kugenda ukabona
ni ibintu bisanzwe mbese kwica umuntu akabona ari ibintu bisanzwe aho mu kindi gihugu no kwica isazi hari nige babiguharira bakubonye urumva ariko anga hari ukiremwa muntu nta gakiro kigihabo abantu bari gupfa kabone nta nubwo banabikurikiranye nta nubwo banabyitayeho hanyuma ikindi rongera ngo tugarukeho update izo nizijya zingeraho ndajya nzibagezaho reka tubanze twigarukire nubundi muri aya makuru twava ngo yo muri goma yo muri goma abadepurasa ngo barashaka gutaha kubi nubwiza nyamara suko wenda kuvuga kubanza kuvuga ibi ngibi suko hari ubundi buryo babonye bubataha ngo buboroheye kuko kuba ntago bayowewe ko yuko FARDC iri kwirigira sharinga muri bira bica amasaha ariko nange nkongera nkabaza sibyo kwirigwa bari kuririmba ngo buduta muducure siko bari kuvuga ubundi mu mategeko ya HCR ntabwo nta muntu bajye bacyura kugahato nyine nta muntu ari cyura nyine reka nkubaze reka nze nkurugero buro sindi hano mu Rwanda ndamutse mfite mfite icyangombwa cy'ubuhunzi nkagenda nkavuga ngo nkeneye gutahuka guhunguka HCR ntabwo bavuga ngo oya ntugende ariko nta ikeneye no gutahuka ntabwo banyirukana kugahato banze umenye rero bariya ntabwo ari impunzi babiri none se ko hari mu gihugu cyabo basubiye ko ntawe bazanye hano ahangaha muri inkambi ubwo ni wowe uvuga ibyo ngibyo kandi uzi ko FARDC ibatangira bagize agakingirizo hano muri uyu mujyi wa ariko fayita tuvugishe ukuri sibyo abaturage wenda dufata abaturage barenga igihumbi si igihumbi bagize gutya bigabiza mu muhanda barava ati dukeneye gutaha ntago turaryama maze FARDC ibinjiramo n'amasasira barasa ikiriho nuko ntago bose ntago bahuje umugambi ahubwo icyo cyo harabagira gutya hari ubugira gutya bafite bagira ubwoba babandi twita ngo nabahoga batashobora gukora icyo gikorwa bakaba batanajya hanga ngo bavuge nkuko bamwe barimo barabivuga bati dukeneye gutana n'imfashanyo dushaka bakaguma muri mwidishi bagapfira muri nyagasani ariko bose si uko babikoze gutyo bitashoboka ariko ntago byashoboka murenge inama nabagira inama mbagiriye ugiye uri umweho bakurasa bikarangira mugiye muri babiriho mwaburirwa n'irengero mugende muri abantu ibihumbi bibiri sibyo ibihumbi bibiri mwinage muri uyu muhanda wa bambiro mwikorere imizigo yanyu abana imbere n'imizigo imbere yanyu mubyeyi nayo mahonije ari kumwe namwe nishaka abaherekeze basigaye FARDC zabarase yanabarasa da ntakonje abantu ibihumbi bibiri wese warasa ntukarekane FARDC ntakonje bajya bagira wa muntu oya kurasa bakakugereka kuri event ari umweho byakumvikana muri babiri byakumvikana niyo byari 10 babahusukanuramo ibikompora bati muze murebe none byo mu event urwikoze none tubafasha iki ikiriho ikironyere nibakomeze bahatane barebe iki gukora akuzo kugira ngo wishwe n'inzara kwakwicwa n'isasu nyine ngaho kwicwa n'inzara wakwicwa n'isasu bazahitemo icyo bagomba gukora nginama mbagire kuko urabona ahandi banyura 23 ntiragera muri uyu mujyi wa Goma ngo ibacyure kuko ni ugeramo izabacyura bizaba ari ibindi ariko nge umwanzuro mbahaye iyi nkambi yose muhaguruke mu gitondo kare mufunge ibyanyu muvuga ati twe dukeneye guta ntimutera amahane ntimwigaragambye mwebwe inambwe mwe ku yindi mutuje imwe ku yindi mutuje apana kavuyo apana mahane mugende mugere kubambiro mwajya ati twebwe twabonye ubuzima tutabushoboye turatashye asigaye bazababyire ngo ntimugende asigaye muzabye ati ubwo mwanze ko tugenda mutwerekaho tujya urabyumva bo bazabye ati se mugiye sibyo bababyira ati twebwe turatashye babye atoya nibamara kwa byatoya bazabye ati okay ubwo mwanze ko dutaha ngo mutwerekaho tuba none mutugaburire apana ibintu byo kudukinga ibihumbi bitanu ku kwezi ubwo mwanze ko dutaha kwicwa n'inzara kandi turi abanyagihugu mukamwanze ko dusubira mu gihugu aho twakomotse mukamwara nanone no kurwana n'abahafashe ngo muhabakure mureke tugende nimba munabyanze mutwerekaho tujya leta izabashyirahe yabashyiraho idafite urakoze cyane inama mbahaye yindi nta yindi sitarategi mwakoresha kugira ngo muzisange amasisi na ruto usibye hanyuma rosi n'amakosa twihute tujye no mu yandi makuru kugira ngo muri goma naho ngo abakire babandi bagashize babandi bavuga ari kijyana abo bita ngo nabagwiza tunga babandi bagashize nyine babandi barenze uruhombero
abasigaye muno muri Goma ni nka 10 ku ijana na 10 ku ijana bo bose nchonzi cyo nuko bose bashizemo oya harimo ngo akirimo harimo ngo rwose akigundire nyuma yuko mu gitondo dutangaje ni mu gitondo neje twatangaje inkuru yuko abasirikare ba 23 bambutse karenga nejo bafatira ishyamba ngo bono none ntago 23 esha iyo operation kongiye kukomena ibanga se jya 23 mbuga nibo giye kubona ugiye kumena amabanga byihorere kihorere kandi kwana rwose uburyo kuzajura amena amabanga uburyo bampaye shema ko nshobora kubona se cyadaherutse kudushinja ngo tumumenera amabanga reka tutekura turamena amabanga tuzajya tuvuga makuru wenda hari yagezweho yagezweho mbese ariko nuko noneho 23 byabindi twavuga ngizafata sake ngo yinjire mu bambiro ngizanyura kibaya ngo yinjire ngo kwarango kuri turaza ntere ngo yinjire ifata hariya ngo muheje ikibuga cy'indege ndavuga harazamunigi ngo ndese se hari isanzwe nyura hari indi nzira bakiye ntashatse kuvuga ahangaha ntuyivuze uzayivuma njye nyigize ubwiru iyi nzira urayimbwira tugeze inyuma ya mikoro iyi nzira nuko ngahantu bashobora gutoborana havuge n'ubundi mpavuze ko kaba kabaye nta kibazo havuge ariko ubundi 23 rundi ngifite inzira igihumbi nshobora kuvuga imwe barashaka kunyura bashaka guca muno munsi y'ikirunga rumba bakagenda bakikiye gashengeshe na bambiro bambiro na gashengeshe bakazisiga mu kuboko kw'iburyo winjira muri Goma bagahingukana aho bita ku mucanga igisenye ku mazi ubwo harya haranaho buri harantu hafite nk'ahantu hitwa nka za buraseri ahantu haruhukira muri Kongo harantu hahaba nta buraseri bagira oya hameze nkaho ntabwo mvuze nka buraseri kuko ntago byakwitirano na hameze nkaho harahari hose hameze nkaho harazagituku za harya ahandi hatari buraseri bameze kuri tamtamu hose mbamamarize hose mpavuge kugira ngo nabandi bose bagira bakiriye bajyayo iriya hirya nta hantu bamaze bazana ibicere kujya Igoma hariya nta harahari harahari umanutse araza za navuga za haragura za gituku harahara ahantu hari amabaraje rwose uje usanga bari koga harimo nibindi ubwo twashyira se umukongomani mushireho tumuhe umwanya nawe abanze yigaragaze tubyure uko bimeze ubundi tugaruka turi kubabyira ukuntu abarundi noneho ngo bageze muri mino babasya basanditse nzara babujije amahoro kanze rwose ego kukuramo urugiye guhamagaza iki narinzi yuko rwose byakorana buhanga ryacu ari ryo riri gukora kure rwose umuvandimwe mushireho halo halo muranyumva kumva neza gatanu kuri gatanu makuru nigaruganye amakuru ni meza Okay. Bwo rero mu minota tuguhaye amakuru giye kwibandaho naya ngahangaha muri Goma kuko rwose amakuru mfite ngo nuko makarite wagiye azenguruka ukubita za temu kumanuka za keshe rujya izahimbi nguzamuka mu munigi ugenda ukubita ibyumvirizo tubyira ibyo drone zawe zabashije kuguhereza mu by'ukuri drone ziraza kambanzirize hano hafi ya kinyumba ku kinyumba ndahabona harya ku kinyumba ni kuri university kuri ni Goma naho mu by'ukuri hatangiye imyigaragambyo bigaragambiriza itakazwa ry'abasirikare batakariye ku rugamba bari bifatanyije mu by'ukuri n'abagore b'abasirikare bo muri ka katindo kabisa hari imyigaragambyo iteye ubwoba mu by'ukuri perezida w'abantu za sosiyete sivile yasabye imyigaragambyo ngo ihagarare ariko ntabwo byigeze bikunda kuko na polisi zaje zisatirana n'abaturage ku buryo barashyemo abantu bagera muri babiri umugore n'abakobwa bakiri batoya babiri bakaba barwariye kuri Hilo Africa babarashe bahita bajyana ku bitaro bikuru bya Hilo Africa bya Hilo Africa mu by'ukuri kiriho amakuru ashyushye arahari nari nababwiye yuko kasikira
yaje gusimbura Kabundi. None uwitwa Charlie Kamihanga nakavura kagiye kari kugwa hanga hakaraguye. Reba aho wihenge kutubyira nko mu minota wenda 6 cyangwa 7. Witwa Charlie Ngonza. Charlie Ngonza. Charlie Gonza. Numu ni we ushinzwe ubutasi bwo hagati mu gihugu. Ahita soba itangazo igituma Kabundi yasimbuwe na Kasikira. Mu by'ukuri bahise bamushyiraho criminal record yuko ari umugambanyi w'igihugu. Bamureze ibintu bigera muri 6 ariko iby'ingenzi ni uko yagambaniye igisirikare cya FRDC gutakaza ibice bya za Kanyabayonga n'ahandi hose. Uyu Kabundi nibyo bamureze? Ntabwo mbumva neza. Kabundi ngo bamureze ngo kuba cyangwa criminal record? Mu by'ukuri niwe wari ushinzwe operation, niwe wari wasimbuye Chiko Kitambwe. Babonye ko atari gukora neza, urabizi yuko bamurashe ahita yiruka muri za Rwindi, ahita yiruka atarashe. Niho bahise bazana Kabundi baravuga ati yarwanye hariya, ubwo noneho nawe babonye yananiwe bahise bazana uyu Kasikira, none bahise bamurega ibirego, kuko ibyo baramurega yuko no kuvuga ikinyarwanda byo byonyine ku rugamba akomandinga mu kinyarwanda nabyo bayumureze. Ariko se mu by'ukuri n'ubundi n'abantu bahari muri Masisi uretse n'abandi bose ko bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, ubwo urumva icyo bakimurega. Ikindi bamureze ngo yateye amakompora menshi cyane akajya arenga umurongo w'urugamba wa M23 akica abaturage. Yawukinnyemo? Yego, mu by'ukuri aya ari amakompora yagiye agwa mu baturage ngo niwe wayateye. Ariko mu by'ukuri nta kindi bamujijije ni uko bonyine nawe avuga ikinyarwanda, kandi urugamba bari bizeye yuko ari buzarutsinda, kuko urabizi yuko yarwananye n'aba bose bakora muri M23 abo bazimurinda, abo ba Bodwe, ba General Makenga, aba ba Kabundi, benshi bose, hafi ya bose bararwananye kabisa muri CNDP. Hanyuma ikibazo nshaka kukubaza, mbwira uyu mugabo ubu tuvugana nyuma yuko ibi babimushinjije ubu ari hehe? Mu by'ukuri natwe ntituramenya aho yaburi birengera. Ntabwo turamenya aho ari, ahubwo wenda turi gutekereza se arasubira muri guverinema muri FARDC cyangwa ari aratoroka ajye ahandi cyangwa ariyunga kuri M23. Mu by'ukuri nibyo turi kwibaza natwe. Hanyuma se bakamushinja ngo kuba ngo yararashe ngo ibikompara bikazajya birenga umwanzi niwe wasettingaga imbunda karasa, ibyo bintu barimo barabihuza bate? Cyangwa n'ubundi ni kwa kundi n'ubundi umuntu ngo ugushunguye ni ugushakira impamvu zitari? Baca umugani mu kinyarwanda ngo ugushunguye agushaka ngo ntaga kubura mu rukumbi. Mu by'ukuri ni ibyo ngibyo ndumva wabimenye. Kandi rero none se nimba we FRDC ubundi bayituma yuko ni nimbwa batuma ngo mugende mujye kwataka mujye ku rugamba mukore offensive, ariko abarasi ibisasi biriya bya Katewusha bya BM mbese literari ni Sadeke mu by'ukuri. None rero kuko nyine babimushinjije kuko urugamba rwabananiye bakabihereza ku muntu umwe mu by'ukuri kuko nawe avuga cya kinyarwanda, nicyo bamujijije. Olala, ibi ni byo abantu bose ntekereza ko ibi bari babyiteze ko ariko bizaba pe. Mu by'ukuri yaje n'ubundi bamutega iminsi n'ubundi, kuko bigeze no kumutumizaho ikinshasa, bigeze no kumutumizaho biba ngombwa ko bavuganira kuri telefone, abaha raporo ngo ayisobanura kuri telefone n'ibiki byose, icyo gihe ibimenyetso byaragaragara. Mu by'ukuri rero nyuma yo gutakaza nicyo bamuhembye, nyuma yo kubatakariza igihaha
kubafasha urebye yuko yana nagerageje mu byukuri kuresista kuri Muventure wa mu byukuri kuko kubona arwanye iki gihe kirekire urabona amaze byihuze ukwezi n'igice yaragerageje mu byukuri ariko nuko nyine nuko yaje kuhura n'abahungu bakomeye ikindi kindi kiraha muri Goma mu byukuri hari koloneli bamwita Ndakala niwe mbese ushinzwe imyitozo yose gutreninga guhereza ingabo imyitozo cyangwa guhereza abasirikare baje muri FARDC imyitozo kugira ngo binjire mu gisirikare abongerera ubumenyi ntabwo nkumva neza abongerera ubumenyi oya n'abantu babinjiye mu gisirikare bushyashya mu by'ukuri ari gushishikariza niwe uri mbese niwe ari kuri utm region ari kuri 34e region zikoresheje hano bayita ya 34 mu by'ukuri ari gushishikariza abagore abagabo abasore kongera kwiyungana kuza mu gisirikare cya FARDC mu by'ukuri bakazabaga bakatangira kurwana na M23 nubwo ngo muri make bagiye kurokrita ntabwo nkumva neza mu by'ukuri imvura hano yaguye nabo ngo ubwo buraho nabo bagiye kurokrita mu by'ukuri yagiye kurokrita abasirikare arabona yuko abasirikare bo ku rugamba bashyize ariko mu by'ukuri abaturage bo nta muturage uzi ubwenge ujya mu gisirikare cya FARDC nizima iwobo ziba zayabuze akazi ziba ziba za buri cyo ziba zikajya muri mu gisirikare mu by'ukuri bamwe twita ngo ni abasonga rero ntabwo ari nk'ahandi ubona bagiye kurokerita ku mashuri cyangwa ku makaminuza mu by'ukuri bagenda bagasanga bya bisambo nicyo gituma usanga igisirikare cyabo kitagira ireme ese wananiranye iwabo yaza mu gisirikare mu by'ukuri akagira icyo amarira umuturage ni ikibazo ni ikibazo mu by'ukuri ikibazo ni ikibazo ruguru iyi ngiyi naho aho bita kiriziwe naho havuze amasasu menshi ariko ntituramenya ariko ni wazalendo ntabwo dushidikana ni wazalendo n'abarundi buriya basponje mu by'ukuri barambura abaturage mu by'ukuri niyo makuru ari ahangaha Asante sana urakoze cyane. Murakoze cyane namwe. Ubusuwa ko kavura kari kugera muri kiriya kibaya arako nabonye mperukamo ndi kubona cyumye byatsi byarabaye ngerenge ntabwo kari gaheru. Mu by'ukuri inama sasa agenda kurura akavura. Arakarura nibagiwe mu by'ukuri noneho Sadeke. Yiganye mu Ventura wa mu by'ukuri. Noneho nabonye atangiye gucukura za communication nayo. Nayo irashaka kuzajya irwanira mu myobo mu by'ukuri nageze za ndosho nabonye hariya za rubambiro batangiye gucukura nabonye bajyanye abaturage nabo ntibazi kwicukurira ntazi n'abaturage bagiye gucukura ariko kabisa ntabwo bazi kwicukurira ntabwo babashije n'abasonga rero abantu barya ntibaza abantu barya ubugari ku rugamba barya ubugari ku niko mu bihembo bugari ku rugamba ariko cya gisuperi ariko ngo y'amasorori bita za porutomanje ngo niyo basigaye bagenda usanga nakabisa usanga waguze inkokoro afite imbunda ari kuyigendana mu by'ukuri kandi iguruka ikubita ya mababe mu by'ukuri Bo ni byiza rurumva ko iguma igoma kavura kabonetse sina makosa ari ra minsi twe turi muri kiracyo babona kiranyenyera ewan ibyatsi byarumye noneho uyu munsi abiriwe muri paturuye
ngo biriwe banwa amazi nubundi ngo byagaragaraga ko imvura irangwa kuko ngo izuba ryari ryinshi cyane kugeza ubwo nubwo batazi iyi migani ivuga ngo ngo riri kumena imbwa gahanga iyi migani batayize nuba ngo yamwe ngo ariko ngo harya muvuga ngo ngo rimena ngo riri kumena imbwa gahanga byari izuba rikakaye cyane so ni byiza ro kwa kavura kabonetse byabura riravu nuba ngo byabitega byabo birabona biraboneka mu amazi hagowa bari mu kazi muri amasaha ubundi hari harana kandi muri amasaha muri cyo gihe cy'imvura niho bura ubwo umuteka nibwo mukara cyane ubundi hari hari ahantu bita ku mubabaro inka zaho zanywaga amazi kabiri mu cyumweru wajyaga rero gusaba amazi bakakwihera amata kubera amazi yaho yabaga ari indyankurya ubwo rero urumva yuko mu burasirazuba bwa Kongo ndetse no muri iki gihugu muri rusange ibintu bikomeje gufata indi sura nubwo imirwano itarimbanyije ariko ibiri gutegura reka tubashimire cyane no mwebwe mwabanye natwe rwose tuze gusura amasaha mu gitondo mwakoze cyane imana ikomeze kubarinda kandi bare namwe yari fighter ndetse na sina makosa ciao.